Korinto rwa mbere igice cya mbere cya kane n'umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Abakorinto ba mbere kane n'umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Tugiye mu turavuga ibintu bitatu. Umukozi w'Imana ninde? Tuvuge umuhamagaro we, hanyuma turangize tuvuga inshingano ze. Twajaga no muri byinshi ije kuba seminari y'iminsi ibiri itatu, wenda nimuyitegura wenda tuzabijamo byose tubive muzi, ariko byose turabigeraho kubikoraho. Turavuga muri ibyo bitatu, umukozi w'Imana ninde? Ariwe tugiye gusoma hano, nyamara tuvuge umuhamagaro we, tuvuge n'inshingano ze. Soma Abakorinto ba mbere kane n'umurongo wa mbere. Umutwe w'ijambo uravuga ngo inshingano y'ibisonga bikiranuka n'ibyo kwirinda ukimanza imburagihe. Pawulo yavuze ibintu bibiri hano, ukimanza imburagihe. Haravuga ngo nuko rero abantu bajye badutekereza yuko turi abakozi ba Kristo, n'ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana, kandi ibisonga bishakwaho ko biba abanyamurava. Abanyamurava mu kinyamurenge tubyita umwete. Iyo jambo riri kubiri, ni umwete n'umurava. Twabonye, twongere dusome. Aravuga ngo nuko rero abantu baje badutekereza, bari abantu batambuka hariya, baje badutekereza yuko turi abakozi ba Kristo. Tubanze duhagarare kuri iryo jambo. Ese abantu badutekereza gute? Ni impamvu ki? Reka nibarize uriya mama mudiyakoni. Ni impamvu ki ituma utekereza umuntu kuko ari umukristo, kuko ari umukozi wa Kristo? Cyangwa ituma utekereza umuntu, bikaguha gutekereza umuntu, ni ukubera iki? Imbuto yera. Imana iguha umugisha. Nta wundi wambwira ikindi cya kabiri? Igituma bagutekereza, igituma utekereza umuntu. Wa, yari kwatambuka aza, ariko nuntu uramutekereje, ugiye kumutekereza, ni ukubera iki? Ni uko yakoze iki? Yagize gute? Imyitwarire ye. Ok? Ni ibyo akora. Ni ibintu bitatu. Ni imyitwarire ye, ni ibyo avuga, ni ibyo akora. Ibyo bintu uko ari bitatu nibyo bituma ngutekereza. Ibyo avuga, ibyo akora, ibyo n'imyitwarire ye. Ibyo bintu uko ari bitatu nibyo bituma dutekereza hejuru y'umuntu. Umwanditsi w'Abaheburayo yaravuze ngo nuko rero tujye dutekereza Kristo. Abaheburayo gatatu n'umurongo wa mbere ngo nuko rero tujye dutekereza Kristo ko ari intumwa y'Imana. Aleluya. Tujye dutekereza Kristo. Uyu mwanditsi w'Abakorinto kuri kabiri n'umurongo wa cumi na gatandatu aravuga ngo mbese ninde wigeze kumenya icyo Uwiteka atekereza ngo amwigishe? Nyamara twebwe dufite gutekereza kwa Kristo. Amen. Amen. Aya magambo azanezeza. Abantu baje badutekereza yuko turi abakozi ba Kristo. Nimba ushaka kuba umukozi wa Kristo, mu byo uvuga, genzura ibyo uvuga. Ureke gusa n'abandi, tuvuge nk'uko abandi bavuga. Abantu bari bukwiye ugasanga umuntu aravuga nk'abapagani, ukavuga nk'abandi ba Kristo, ngubwo abandi ba Kristo baye bavuga nawe ngo naje ndavuga ko. Si byo. Menya ibyo uvuga. Hari ahantu umwuka wera akubwira ngo teze vuba. Sirika. Fata akanwa. Ariko reka kurekura akanwa. Ngubwo uyu musore yambwiye nabi ngo naje ndamusubiza ngo se ngo jewe ndike, ngo sindi umuhungu w'abanyanaka, ngo sindi umukobwa w'abanyanaka, hari utagira iwawe. Ariko se uravuga ngo urinde, banza wigenzure, banza utekereze urinde kugira ngo uvuge ibyo bintu ugiye kuvuga kuriya muntu mpagani. Banza utekereze ngo usubire mpagani ko yavuze naje ndavuga. Bibiliya ivuga ngo nuje kuvuga ijambo rizengurutse kangahe karindwi? Karindwi hehe? Mu kanwa. Nze nibuka ari rimwe muri mirongo inani gusa, muri mirongo irindwi n'icyenda igihe nakiriye agakiza,
satani yanzerereyeho inteza umwuka umwuka arambwira ngo ceceka ndaceceka arantuka akaruha akantuka bya bitutsi byo mu biraro kandi turabagaho ariko narayemvuye mu gupagani twahoraga tuvugana twavugana kabiri mu mupagani nkamuyora nkamukubita undi muntu araza aramureba ati se yo nazi ntiwamwibuka ko yagaza kudezarubemo ariko umwuka arambwira ngo ceceka tukintu nzakibuka tukizava muri njewe hari aho tugomba kuvuga hari naho tutagomba kuvuga cyane cyane ubwisi umukozi wa Kristo nimba ushaka kuba umukozi kwitwa iyo zina umukozi turaje kuvuga ibintu bitanu hano hepfo bimugaragaza neza nibyo tugiye kujamo baze mvuga ibi bintu bitatu navuze nimba ushaka kuba umukozi genzura ibyo uvuga nshuti yaje waba ushaka kugira ngo bagusengere ku budiyakoni genzura ibyo uvuga icya kabiri ugenzura ibyo ukora niba bigomba kwitwa umukozi ngo bavuge abantu bakaba bagukurikira ngo uri umukozi nibyo n'imirimo yawe hari ubwo ihakana kuri umukozi ibyo uvuga hari ubwo bihakana wazavuga ngo ndi umukozi wa Kristo imirimo ikavuga ngo ya ibyo uvuga bikavuga ngo ya muzi ko ibyo tuvuga hari ahantu bize bibare aregistre muzi ibyo abantu ntibagize utu telefoni ukamavuga ukavuga bize bijahe muri telefoni bize bijahe muri memoire hariho memoire y'Imana yagiye ishyira mu mitima y'abantu yo kubika ibyo bavuze bakama batekereza ngo birori kundi mwaka ngo yavuze gutya nze nibuka birori ni aregistre nicyo gituma tugomba kumenya ibyo tuvuga nicyo gituma tugomba kumenya ibyo dukora reka ngere ku kintu gikomeye ingeso nono uzi ko ingeso zigisha ahantu utari ingeso ingeso zawe imyitwarire yawe yigisha ivuga utavuze imyitwarire yacu izi tuvuga tutavuze niba dushaka kuba abakozi ba Kristo niba dushaka kwitwa abakozi nitumenye imyitwarire yacu hagati y'abapagani Pawulo yaravuze abwira itorero ry'Abakolosayi arababwira ngo cyane cyane mumenye uko mugenda ku buhanzi ndaje kubisoma mu Bakorinto mu byakozwe n'intumwa igihe nje kuvuga umukozi amen amen ndagira ngo iryo jambo turaryumvise havuze ngo nukorera abantu baje badutekereza yuko turi abakozi ba Kristo abantu bari gutekereza ngibi ibintu bitatu muze tuvuga muze dukora no mu myitwarire yacu hepfo havuze ngo nibisonga byeguruka ubwiru bw'Imana hari ibyo twahawe tweguriwe ubwiru bw'Imana twegurwa amabanga y'Imana nitwebwe Imana ibisemwe amabanga yayo nitwebwe Imana ibisemwe n'imini cyombo cya Bwana ndani yangu na mari Imana yakugize igikoresho cy'Imana kugira ngo ubikwemo hari ibindi bitatu zatumye Imana itoranya Aburahamu. Haleluya. Haleluya. Mwana niwe? Oya. Hari ibindi bitatu zatumye Imana kandi ibyo bintu mu byandike. Byatumye Imana ihamagara Aburahamu ikamwoza ikamutunganya. Aburahamu amaze kwizera Imana, Imana yaramurangije yishimishwa yuko imugire imubitsemo ibintu bitatu. Imukoresha ibintu bitatu ikindi cya mbere yishimiye kumubikamo amasezerano yayo amen amen tubisanga mu Bakorinto ba kabiri Bakorinto ba kabiri imwe n'umurongo wa cumi Akorinto ba kabiri kane n'umurongo wa karindwi kane n'umurongo wa karindwi ariko dufite ubwo butunzi mu nzabya zibumba kugira ngo imbaraga z'Imana zisumba byose zibe z'Imana zidaturutse kuri twe amen Imana yabonye kuko igomba kubikamwa muri Aburahamu ikintu cya mbere ni mu nzabya zibumba Akorinto ba mbere kane n'umurongo wa karindwi ba kabiri sorry Imana yabonye kuko Aburahamu agomba kubika ibindi. Kuriya mubona ubutunzi bunini cyane gituma benshi babubikaga mu bibindi. Nuko ikibindi kitaza kibora.
ikibindi ufite ikintu kagifundikiza hejuru kabikamwe ubutunzi bwawe ntibuze gukora tangese zazina bamwe ticyofata ingese kuko kirise hehe mu kibindi kandi amazi abise mu kibindi azaryoha ntazabora uzo yabike mu ikuru mu jerekani uzabushya kabiri yaje kugira akaba mutundu ariko iyamazi ari mu kibindi aza bien nimboga zatekewe mu mukabindi muri kajya kandi nizaziryo kujya zibanza gushyuha cyane te tugenda mu cyo kibindi cyane ariko imana yashatse kwa Aburahamu abikwamo amasezerano kandi ntuzo bikandu habi imana ija kubika ibikandu heza yabise muri Aburahamu imubikanga amasezerano yayo y'igihe cyose yiteka cyose ikintu cya kabiri imana yamushatse kumugira ubwoko kuzakomoka mu bwoko gubaha imana Amen. Ya mimubwira ngo yitwaga Abraham, Abraham. Siko yitwaga Abraham. Ku 17 zitangirirwa. Nyuma yabwe mwita Abraham. Iyo jambo mu Giheburayo ni rikusanya ibintu byinshi. Ni ubwinshi. Iyo rituma ibintu biba byinshi. Uzasanga mu Giheburayo amazina menshi ariko Yehowai, Adonai. Bivuga ngo ni ikintu cy'ubwinshi. Kikusanya kizana ibintu byinshi rero iri jambo Abraham bivuga ngo nkugize sekuruze akiri Abraham yari sekuru wihanga rimwe gusa ariko umunsi agirwa sekuru wabizeye bose sekuru wabizeye yiswe Abraham cyo ni kintu cyaka biri Imana yamutumye imweze imuhamagara icya gatatu Imana yashatse kumugira inzira ya Kristo Niwe Imana yabonyemo kuko ari uzabi nzira ya Kristo. Reba Matayo igice cya mbere n'umurongo wa mbere. Mumbwire amagambo ahari. Nimumana mumbwire icyo muzamwibaza kuri uwo murongo. Matayo igice cya mbere cyangwa se sura ya mbere. Ni verse ya mbere. N'uwo murongo wa nyine gusa. Tumusome. Imana yabushatse ko azavamo. Iya mbere. Kubikwamo amasezerano. Icya kabiri kumuhindura ubwoko bukomeye kuzakomoka mu bwoko bwo kwizera abizeye niwe bazakomoka kwizera kwacu kuzakomoka muri Aburahamu nari najyaje kumwuzuriza rya jambo ngo reba hejuru abo ni inyenyeri wazibara no hasi bivuga ngo abizeye Imana ku isi ntibabarika icya gatatu yamugize inzira ya Kristo inzira ya Kristo azonyuramo Uwijuru ryatekereje haleluya Uwijuru ryatekereje iyo ngeze kuri aya magambo numva nesere wowe Uwijuru ryatekereje rikabona kuko ari wowe ugomba kubikwanwa amasezerano wowe kuri uyu munsi Ijuru ryarakwizeye kugira umukozi ikubikamo amasezerano icya kabiri ikubikamo kuzaba ubwoko bw'Imana icya gatatu ikugira inzira Kristo zoza nyuramo aja kuja ku bandi bantu muri rinzi yavuze ngo mbumugende ugeze amazi mu mitima Isara. Haleluya. Mbumugende. Yesu ngira umugende ngo kunyuzamo amazi nyuba mu mugezi ugera ku mitima isaraye. Hari imitima hanze isaraye. Yifuza kuko wowe birori. Yifuza kuko wowe mushumba. Yifuza kuko mushumba mukuru ari we binyuramo kugira ngo bakizwe. Babona amazi. Haleluya. Haleluya. Bene data turabakozi b'Imana tugende nusome etre fier kuko turabakozi b'Imana twe tugera turab nicyo gituba abantu bagomba kudutekereza kuko duhagarariye Imana mu gihe tunyuramo mugende wo kugeza abandi hagakiza amen ejo bundi ejo nahamagawe n'abantu babiri umwe arampamagara mu gitondo arambwira ati hari ku mwanya kamasa sita cyangwa saa sita n'ibindi minota mikeya harampamagara ati mushumba ati nomero yanjye ndagukunda nkunda inyigisho z'utanga none mbeze akawunti yawe ngo uheze ikiro cy'isukari nk'iyi mbeze da niyo nakuyemo tike nazanye hano umutwaro n'igice natanze hano nimuzavuye none ringejeje hano kubera ryavuga butumwa undi arampamagara ati umva ngiye kukoherereza isadaka ngizi dolari 50 ni isadaka nguhaye ugende uje kugura kuko uzivuga uti haleluya izo ngizo simbibabwiye kugira ngo mwumve gusa kuko mpabwa amafaranga ariko ni ukubabwira kuko turi abagaciro uko turi
nuko twahamagariwe turaba gakiro batubona ngo turaba kene cyane turaba tubare konesa ariko reka mbabwire niyo batwita bakene ariko nitwe tubatungishije amen amen havuze ngo nibyo bintu bitatu byatumye imana ihamagara buraho nibyo byatumye nawe iguhamagara uri Aburahamu kuri uyu munsi musome rya jambo muri Matayo havuze gute amasekuruza Amasekuruza ya Yesu Kristo Dawidi mwene Abrahamu ngayo nuko byara amasekuruza ya Yesu Kristo uwe numwe mwene Abrahamu mwene Dawidi mwene Abrahamu tuvugishije ukuri abazi history reba Matayo kuri uwo murongo wa hepfo ku murongo ari guheka hepfo umbwire hagati ya Matayo hagati ya Yesu na Dawidi usome ku murongo w'17 murongo w'17 baravuga ngo nuko basekuruza bose uhereye kuri Abrahamu ukageza kuri Dawidi ni 10 n'abandi aha kandi uhereye kuri Dawidi ukageza igihe bimuri w'Ibaburoni Ni 14 kandi uhereye abandi bangaye azuhagara 14 14 20 8 n'umunani aba ntimukimenya kubara 20 14 ambo tugere kandi uhereye igihe bimuri wi Babuloni yego ukagera kuri Kristo ni 14 yego babaye bangaye gata kuri bari ya mugano wabagande 42 Mirongo ine ariko noneho Bibiliya yavuze ngo Yesu Kristo mwene Dawidi hagati ya Yesu Kristo na Dawidi hari bangahe hagati ngo kandi mwene Aburahamu ni mwene Dawidi ni mwene Aburahamu ntabwo bivuze kuko ari mwene Dawidi wa Aburahamu Yesu Kristo mwene Dawidi mwene Aburahamu hagati ya Yesu Kristo na Aburahamu 40 why nuko bere iki gitumye ibyo bintu babyanditse gutya nuko abwira kuko Aburahamu Yesu Kristo na Aburahamu na Dawidi niba bagabo Imana yashinguye mu isi iravuga ngo mbonye abantu bameze nk'uko umutima wanjye ushaka Amen. Amen. Yesu Kristo yabaye rurangiza. Turebye ahandi magambo dutusejuru kuri Aburahamu. Aburahamu ni wabaye sekuruza w'abizera. Dawidi aba umugabo Imana yabonye iramushima. Imuburaho n'amagawa. Nubwo Dawidi atakozwaga ikindi cyose yarakibanda agatimpa. Ariko epfo ariko Imana yamivuga ati mubonye tambagaho. Yabibona Yesu Kristo utagira amagambo, utagira inenge. Siko bivuga? Ngo amaraso ya Yesu Kristo atagira iki? Amen. Amen. Tugiye kuvuga hejuru y'umukozi wa Kristo amagambo nzavuga iyo umuntu atangiye iyo ntangiye kuvuga amagambo azahaza amagambo menshi akamera nk'inkume abari bazi inkume imigozi yitwa inkume wagaze gukururana ese pate shari urayizi urayizi mu gashasha inkume ntuzizi inkume wari uzizi nawe wazi ukurura umugozi umwe urukume wawukuru ukawukurikira wari ugarari ukagusuza ni wundi ugendiri ukamusanga wundi ugendiri niko ni jambo ry'Imana ni mujari ivuga niko ari zimera umwuka waraze amakwinjiza akamakwinjiza akakwinjiza akakwinjiza reka turebe ibintu bitanu bituma umuntu yitwa umukozi wa Kristo ibintu bitanu bituma umuntu yitwa umukozi wa Kristo bihamya neza kuko uri umukozi wa Kristo hano muri Betani titugenda muri Nazareti titugenda muri Restoration. Titugenda muri Miracle Center. No. Turagenda tugenda muri Kingdom. Turagenda muri Bethany. Ya. Muri Bethany. Ubundi ntaravuga ibi bintu. Ninde wari wasoma igitabo cy'abarewe? Reka mbakumbuze mwebwe abakozi. Mugenda musoma igitabo cy'abarewe. Mwaragisomye buriya kiriya gitabo cy'abakirisitu
Nuchaba kose, umuntu wese wahamagaye gukora. Kuhera ku isura ya mbere kugera ku isura ya nyuma ya 30. Kifite amasura 30. Ni igitabo cy'abahamagawe gukora. Mu Giheburayo cyitwa ngo ni wakara. Wakara. Ni wakara. Bivuga ngo ni igitabo cy'abahamagawe gukorera Imana. Cyo gituma uzagisanga mu bitambo abatambyi imirimo y'abatambyi imirimo y'abarewi nu tuzogisanga mu yabandi b'Isiraheli uzogisanga mu ihema ry'ibonani bivuga ni cyano naba ni mwe kumwikeya ni cyane muzamugana mu gisome tuvuze ko hari ibindi bitanu bigira exacte kugira ngo witwe iryo zina ryo kumukozi hari ibisabwa bitanu cyangwa se ugomba kuba ufite cyangwa se ugomba kuba wujuje turi kumwe kwandika turi kumwe ikintu cya mbere nuko wabaye angaje angaje ni iki guhamagara wawe babo ni uko kurarika kwemererwa kuba kuba angaje uri angaje muri uwo murimo iyo usabye uba angaje yego komeza iyo usabye hariho gusaba ukandika urwandiko rwo gusaba sibyo hakaba kwemererwa cyangwa guhakanirwa no uyo urya urya wahakaniwe cyangaje ariko wemerewe utemerewe aba yahawereje rejete baba muretse no wabaye angaje wemerewe wembe yokuja kukazi mari gumugisha anyunguye kandi kantu na horaga ndigeraho nkumva hari hakantu ngomba kumva urakantumvise munaje kwigaga ubu naje kwiga ndumugaro naje kubyigisha twaje kwiga twese kira mutima mufunzi wa bibiliya no ikindi cyambere nuko barangaje tubisome mu baroma igice cyambere n'umurongo wa gatandatu Abaroma igice cya mbere umurongo wa gatandatu turasanga kandi namwe muri bo abahamagariwe kuba abakristo kuba Kyumva rya jambo mushumba avuze icyo cyabere mu rongo wa gatandatu ubundi reka mbabwira kakana mureka mbabwira kakana munamuke mure maze munamuke basta maze munamuke munde yego biratangaje kubona umupasiteri cyangwa se umudiakoni cyangwa se umukozi bamubwira ngo dusome muri naho Musa naho muhajya ngo abahehe kamatangira muri tangira akabana mehebura akarwa kagera mu isezerano rishya biratangaje bataza hihere wabayiki musajya naho mu umufurengo yaravuze ngo bubutazi ukumva icyo gitabo wari bwo bwa mbere yumva ubwo butazi nubwo bwa mbere numva icyo gitabo niba bavuze ngo muri naho menya ngo naho ari mu bahanuzi bato kandi ukamumenya usuka inzandiko ukamumenya ngo ndarambura ahangaha kandi ukamumenya ngo araha genda ufate biriya bitabo byose ubifate mu mutwe wamubifata wamuvuga ngo itangiriro kuba wamuvuga ngo hari ibitabo bitanu bya Mose kwitangiriro kuva abarewe kubara gutegeka kwa kabiri hari ibitabo 12 Yoshua ukamugenda ukagera muri Esther hari ibitabo bitanu by'amashayiri arizo byitwa ngo ni ibitabo bitanu by'abacurabwenge guhera muri Yobu ukagera mu ndirimbo ya Salomo hari ibitabo 12-17 by'abahanuzi hari ibitabo bitanu by'abahanuzi bakuru ukamubimenya ngo ni ukuva muri Yesaya ukagera mu maganya ukagera muri Daniyeli hari ibitabo 12 nukuva ngo nukuva muri Hoseya ukamugera muri Malaki ibintu bene ibyo ukaba biratanga muzamugera mwikuremo
none se umukristo nako ndurukura parapara iwazomera ati nimugende musome bibiliya umukozi wese agomba gusoma bibiliya bibiliya ikaba yawe nawe ukaba uwa bibiliya biratangaje icyo ni ikindi kintu cya mbere gitangaje ikindi cya kabiri gitangaje ni uko nabwiye gusenga umunsi w'icyumweru umunsi wa kabiri umunsi wa kane mwashyizeho gusenga ngo witwaje telefone gusa kandi mubireke iwacu hari uwo turimo hari turwana hari umukozi umwe turimo turwana iminsi yose ndi mu kurwana nawe bibiliya izi kuvuna bibiliya izi kuvuna mfite fyeri yo kujana bibiliya ahantu hose keretse nagiye mu rugendo ariko nibyo nagiye mu rugendo hakeje ndagishaka simba mfite agasakoshi kandi ntaho ngenda ngasige kuko akenshi kaba karimo bibiliya ariko none wamenye ngo ngiye ku ikanisa ngo ngiye mu rusengero hawo niko bituma tujyana bibiliya ngende mfite mirongo ibiri biragahise bikojeje abakozi b'imana isoni turavuga byose mbabarira ya twavuze ngo ikintu cya mbere cyerekana kuko uri umukozi wa kirisito ni uko warabaye angaje yego warahamagawe abahamagawe ni benshi kuko mushumba yabisobanuye ariko muri bo harimo abemerewe ni ukuba waremerewe utari rejete ariko ukuvuga icyo ni ikintu cya mbere kiranga umukozi wa kirisito mu murimo w'imana warahamagawe ukemerewe twebwe dufite amahirwe kuko databuja baduhamagaye imana yaduhamagaye niyo kwizerwa kandi impamagara yanyizeye paho yaravuze ngo ndi uwo kwizerwa ngo ingabire iki umurimo wayo kuragira ngo ikivana umugabo muri kenya akaza kuba hano ibyumweru bibiri tuhavuga ngo ibyumweru bibiri ntibyishize uri inyuma y'urugo yabayangaje yari ishoye mu yandi magambo ni ukwishora nukwiyohera nukuja mu ntaba y'uruzi ukagwamo ikintu cya kabiri nukuba uri ku murimo amena nukuba uri ku murimo uhaye ukora tukambeshye ngo ningusanga ahatari ku murimo ngo mbwire ngo uri umukozi nimba wahamagariwe kuragira ihene bakagusanga mu nka nimba warahamagariwe kuragira inka bakagusanga mu bahinzi fata inshingano wavuye mu nka wagiye mu ihene nimba warahamagariwe gukora umurimo wawe kanaka nimba bagusanze ku murimo turaje kwinjira mu mirimo ya buri muntu nimba bagusanze ku murimo wawe uba ari wo wose wahamagariwe kugeza uyu munsi hari uwo twubaza ngo se wahamagariwe gukora iki akakibura hari abantu batazi icyo bahamagariwe ariko niba warahamagariwe gukora umurimo w'imana bakuri uwo murimo hari ikintu itegeko ry'umurimo kondisiyo y'umurimo ni ibintu bibiri ni ugukunda umurimo no gusana umurimo ngibyo ibintu bibiri murabyumvise kugera gute umuhinzi kizamu kubwira niki suburimiro uhuye n'abagore babiri batatu umwe avuye mu kwinjira mu ikanisa undi avuye mu murima afite isuka cyangwa se ntayo afite ariko uza wamumenya ukavuga ngo uyu mugore avuye mu murima nuko usanga afite iki uburimiro kandi njyeza nifuza guhura n'umugore ufite uburimiro utabukarabiye mu murima se bukarabiye iki mu murima iyo agiye kubukarabira imuhira ko nabyo bifite icyo bisobanura mu bintu rero nimba turi mu murimo w'imana umurimo wose urimo niba ushaka kuba umukozi wa kirisito ikizatuma witwa umukozi wa kirisito wishimiwe n'imana ni ukuba ku murimo ugakunda umurimo n'umurimo ukagukunda ni uko uba ku murimo ugasa n'umurimo ugasa n'umukozi tuse n'uvuye mu isoko iyo umuntu yasinze asa n'iki n'abasinze iyo uvuye mu kabari usa n'abasinze ariko iyo uri mu rusengero mu murimo w'imana usa n'umurimo w'imana ikizakuranga ni ukuba ku murimo nawe umurimo nawe ukaba muri wewe amen icya gatatu ibyo tubisanga
muba kuba ku murimo nuko bisanga muzakuzwa n'intumwa 13 murongo wa kabiri 10 abazakuzwa n'intumwa 13 murongo wa kabiri ubwo basengaga umwami imana bigiriza ubusa umwuka wera yarababwiye ati mundo banurire baranaba na Sauli bankorera umurimo nabahamagariye gukora mbahamagariye gukora bahamagawe babayangaje ariko nono rero umwuka nawe aravuze ati mu bando banurire bahaguruke bahaguruke bagende babe ku murimo birori ube ku murimo wawe mushumba ube ku murimo wawe sindinda kukubwira ubumaze ibyumweru bibiri barata iruko bakumurimo niba gusanga bagusange ku murimo nakazana ubindirimbe mwabaririmbye bakorari bavuga ngo mbese abantu imana n'abantu bazagira gute bazakwikwira kuki ngo nagiye mbaza ngo mubaki sinzi ukuntu yari mu yagiye abaza imbere mu basinzi ngo musangaye wagushaka yagusanga wa nari nazitiranye izo ndirimbo wagushaka yagusanga wagushaka yagusanga iyo ndirimbo yari yanyobeye mbese ubu ubarizwa he umva uri ku murimo cyangwa uri mu kabari ngo bagiye bagushaka ngo batandukanye ngo bagusangaye umva rero ikindi kintu cyiza cyane kivuga ko tugomba kuba ku murimo tugasa n'umurimo kandi ikindi cya kabiri uyu murimo bagomba kuwusangamo niba nantukira muri wa murimo ni ukuri Imana izantabara ariko niba gutukira ku murimo niba gutukira hirya y'umurimo Imana ntizagutabara kuko turi umukozi wayo tugende ku kintu cya gatatu kigihamya kuko uri umukozi umukozi nuri mu gitabo cy'abakozi bategereje uwanditswe mu gitabo cy'abakozi bategereje guhembwa so tubisanga muri Matayo 20 n'umurongo wa kabiri kugera ku wa 15 Matayo 20 murongo wa kabiri kugera ku wa 15 nuri mu gitabo cy'abakozi wanditswe mu gitabo cy'abakozi abo ni abantu bahamagawe mu mbishe kuko yabayangaje 20 murongo wa kabiri kugera ku wa 15 Matayo ni umuntu uri ku murimo ahagaze ku murimo mbo ni umuntu wanditse mu gitabo tumusanga mu gitabo niba aje guhamagara abakozi guhembwa azaba arimo ntimuze mubona ko abantu benshi baburana ngo n'abaregistre ngo yasimbye yasimbye kwa registre kujya se registre bayamusimbye ahubwo ni wa muntu ushyeguje bashatse kumwiba ariko databuja ntazayiba dufite databuja utazawiba ntazayiba abakozi ubwo rero icyo ni ikintu cya gatatu kikuranga kuko uri umukozi w'imana tugere ku kintu cya kane ari nacyo iki kintu ndagikunda cyane mucumve neza mureke ngibakumbuze mucumve neza mubwire amatsiko nuzi shebuja wamuhamagaye cyangwa se wamwangaje na shebuja akamumenya haleluya iki kintu ndagikunda nuzi shebuja cyo ni ikintu cya kane mushu nuzi shebuja na shebuja akamumenya icya kane uwo muntu azi shebuja na shebuja akamumenya iri jambo turare kurisanga hariya muri mu itangiriro 39 murongo wa kabiri aho tujya gusanga Yosefu yamaze kuja kwa Potifari Potifari aramumenya ese ni iki kiza gituma shebuja akumenya manka babwira ka kantu gato turi kumwe ba ko turasheringa ko turasangira ni iki kiza gituma shebuja akumenya imirimo fuka cyane imirimo myiza n'uburyo mukora inkoragana zanjye
uburyo mukorana uburyo ukorana na shobuja nicyo kizagituma shobuja kumenya kandi kurushaho kumwegera niko na warushaho kukwegera Yesu yaravuze ngo intama zanje zizijwi naje nkagira nte kamenya iryazo turaje kugera ku nshingano nitugera ku nshingano bimwe biradutsinda niyo cyo kuvuga inshingano mu gice cyacu cya kabiri turaje kuvuga inshingano benda ziradutsinda kuko tutazi intama amajwi y'intama cyangwa intama ziratuze uko turi abapasiteri uko turi abadiyakoni uko turi abavugabutumwa ese intama abo dushumze baratuze cyangwa se nabo cyangwa ibo twe turabazi ejo bari nabajije uwo musore wari untwaye usengera untwaye kuri moto ndamaze ndetse wa musore usengera mu kahuri ndetse ubu usengera tuko kwa kayanja ndetse kayanja arakuze agira abantu bangaye ati bararenga ibihumbi 10 ibyo bihumbi 10 abimenya gute njemeza nifuza kubagaza ngo kugira abakristo 3, 4, 5 ni bibi Yesu yagiye mu ijuru yashyize 10 rero bari 12 asiga umwe yavuyemo umuntu w'umugabo yatangiza itorero imyaka 3 igashira agifite abantu 12 barabigishwa bajya barabamukurikira ariko abiwe bwite yasengeye wa munsi yasengeye icumi n'uyu Yesu yari azi icyo akora kwigisha babiri yaravuze Pawulo abwira Timoteyo yaramubwira ngo aya magambo ngo uzo yigisha abagabo bo kugira gute bameze bate bo kwizerwa abagabo hano muri ndiko ndamasa n'ufite igihumbi ko ndigisha igihumbi jyewe mpa guse mu ikanisa kubwiriza hari umuntu umwe wigeze kubwira mumva kaga abapasiteri dufite wabara mpambwa ngo kuko wampamagaye nyamara ko mpambwa ngo se ngo ngufite abakristo bangahe nuko ngo ngiranije nk'5000 aho ngo se muri abo ngabo ngo nk'abakristo bakuru batanga icya 10 bangahe mumviye bagenje ngo ni nk'2000 ate se batanga nkangahe ugereranije mundi ntiyashose kamenya impamvu iyo bihaye bigenda aramubwiye nyine umubare nyine ati genda ushake uwundi muntu wo kuza kubwiriza aho ngaho ntumbishe ko ari bakeya ntibabona transport yanje n'amazi zangwa nayo zajana mu rugo mushumba hari transport nakwatse sinaje kuri transport yaje yego nimuyimba mutayimba ejo nzoga ingenzi naje hano hari transport wakazumbeza nejo kundi ejo niyinga nari nagiye kubwiza njyana transport yanje njyana transport ingaruka ariko icyo nshanye njyanye urukundo rwa kirisitu mureke tubwire abakristo tureke gusa n'abantu baba barwanira iby'isi no kandi byose turabifite kandi ndabizi kuko amafaranga hano ndayahakura yo murayafite mu mifuka nikicyo tuma ntarya nikicyo tuma mutampa ibyo kujya mu kanya ngo ndiye nanyweye amazi nanyweye amata nariye nazi nikicyo tuma mutabimbiza nashimye imana ibahe umugisha mwakoze cyane reka mbabwire bavandimwe n'imbuzi intama utazi intama uko zingana tumenya amazina yazo gira nkeya umenya amazina yazo nazo zikumenya ariko ngiye kuvuga ijambo kumenya nuzi shebuja nawe shebuja akamumenya tuvuge iryo jambo twumvikane kuri iryo jambo icyatumye Yesu avuga ngo intama zanje ndazizi ubuzi ko ndavuga ikinyarwanda ubuzi uzi umumenya ukamenya n'aho ara ukamenya n'ibyo arya ukamenya n'ibibazo afite ukamenya n'ingorane afite ukamenya n'ibyishimagira hari umubembe twabanaga n'umugabo witwaga Rugimbana yarashaje isaba ba mafudiko
na mate. Ino no igihe cy'ubuhuru, ubuhuru butaraza muzi ubuhuru. Sand independent. Independent. Itaraza no ngo yagaza hinga itabi. No umubembe ngo nirukanja akaza kumusaba itabi. Yaje kumusaba itabi akavuga ati iyo uje gusaba rugimba ni itabi. Bazi mubwire musawa buhuru. Bazi mubwire makuru y'ubuhuru. Banza umubwire amakuru y'ubuhuru kugira ngo ati no iyo yatangira kumubwira ati yushutuka mu ngwa ariko mbawa rugimba mpezi ta ntaze ariko ngo ntangira mfite ati ariko iyo ubaye kumubwira amakuru y'ubuhuru independent ko ugiye kuzaza ko tugiye kuva mu bukoloni bw'abazungu ko tugiye kuzigenga abanyafurika ko tugiye ati ukimeza mako eko ati amara kuwaje kuraduha mama pawa era guita izo bintu nigeze kubikora nari umunyamayeri kera naje hari umugabo twari duturanye ntatize abantu iserenge yo gutera inka yageraga iserenge otomatike twabaga mu rugozi yageraga iserenge akamatera inka inkishana gutya otomatike akuzuka gusa iserenge nimba imwe utera isese imwe imwe mukaba pa yari otomatike iserenge yari yarayiguze amafaranga menshi no waje kuyimutira akanga kandi akaba umuntu utaza wegerana n'abandi bantu ngo buke njya kumutira iyo serenge barangwa batari ko ndayinda ngo dushike nsanga yagijanye n'abagore bibi gutsinda ibiti imbara mu murima niyo bari n'abagore bibi kubera kuko nta bandi bataza yinginga yagiraga abagore bashi bamufashe ntabwo nuko yari ateye mushike nsanga bari ko barasinda ibiti mushike bakagira n'umumero waba ikibindi cy'umumero mbanga kuti igikombe cya mbere abagore be barakimbaye ndakimise ngo mare ntoye ishenye mbese igiti cya mbere ndagitsinze ngo mbese icya kabiri ndagitsinze negereye ikindi giti namambarira cyangwa gihorera n'ibindi byinshi ndagikomise kiraguye byose byamabi hamahinduka cyeragati kirakira ahantu yari kuzotema iminsi ibiri ndaje turicaye bampaye mu mera turanyuye se warutuse sinari mvuye mu yanjye kugutira iserenge iserenge ati yama yunamye abagore bamba barebana akaza bambwira bati wamukomesheje turebe ko ayikwima agira gutya runama atari ko wabena atukoze hanze ati kandi guhera none ubaye inshuti yanje ni wowe nzoza nyihereza ntawe nzoza mpora inyuma burya kumenya shobuja ni uko ubuzi amayeri yiwe imana yaratwihishuriye haleluya imana yaratwigaragarije itwigaragaza bibiliya iravuga ngo ntawigeze kumenya imana ntawigeze muri yohana ni kwavuga imwe n'umurongo cumi n'umunani ngo ntawigeze kubona imana ngo ariko ngo umwana w'ikinege niwe waje kugira gute kuyigaragaza no kuyimenyekanisha kuki tubaze yesu yabwijije filipo filipo aramubaza ati twereke data abo twisebera babihagije yesu aramubwira ati dore iminsi twabanye nawe filipo wari utaramenya umbonye ababanye data haleluya ati kandi umbonye ababonye data bavandimwe shobuja arakuze azi ibyo uvuga uramuzi uzi imana nayo irakuze ikintu cya gatanu ni umuntu uhamagariwe gukorera abandi amen ni umuntu wahamagariwe gukorera abandi yazanywe gukorera abandi ntiyaje kwikorera neva tubisanga muri mariko mariko 14:45 14:45 wa gatanu mariko umuntu wahamagariwe gukorera abandi
Betani. Imenye kana muri Kampala. Niba mushaka ko Betani izamu ikabitorero izamu. Betani ni mwize. Kandi mwebe mwebe muri mwarabandi basigaye. Yego harabandi harabakozi basigaye. Mugende muzababwire ngo batubwire ngo twizeho. Suko ndamenya gucuruza rya duka ryawe. Oya ikinana. Ariko bimere nkuko wi nkuko wowe wifuyeho wagiye mbuse n'umuntu waje kwikorera hari abantu urimo gusanga muri kigere nimba ari umupastoro agashaka ngo abe bwana ngo abe bosi cyangwa turi ba bosi ntitwahamagariwe kuba ba bosi twahamagariwe kuba abakozi reka mbabaze ikibazo hano nanditse ngo umutetsi muramuzi umuntu muhamagaye kujya guteka umukozi mu rugo ese yaje mu rugo agashika buri munsi ukaza umusangayikiye ku meza yo muri diyo hano muri sitini rumwe muri saro ukaza usanga yicaye akabyuka yicaye yirebera televiziyo wa mugina ntayoza amasahani ntakubura ntagira te ntateka ntagira bakajya guteka ari uko umubwiye ko murumva kuko wumvira wa musezerere iwacu tubyita kumwirukana wamwirukana hari abakozi hano mu itorero bari muri Betani ariko Betani barirukana mu kenshi babahereje ite kuko ntabwo barahamagaye ngo barari ngo pfe kubona abaye pasitori aricaye kuva kera ngiyega kuba pasitori mureba aba babiri gusa nawe uri pasitori aho wicaye ngo pfe kubona abaricaye ku ntebe yanjye y'ubudiyakoni y'ubwarimu wiki akumva yarashitse ntiwashitse ahubwo niho bahagurutse niho batangiye ugomba gutangira muri inzira yazo ngo ningera ku murimo nahawe reka kubwire hari abantu bumva kuko bahamagariwe kuza kuba ba bosi ariko ntiwahamagariwe kuba bosi twahamagariwe kuba abakozi dusoma abaroma umurongo wa mbere igice cya mbere n'umurongo wa mbere abaroma mwasome mwumva ibyo twahamagariwe Abaroma kicya mbere umurongo wa mbere. Hasome biro. Abaroma. Kicya mbere umurongo wa mbere wonyine. Reka tuhasome. Abaroma kicya cya mbere umurongo wa mbere. Umurongo wa mbere. Haravuga ngo Paulo imbata ya Yesu Kristo wahamagariwe kuba intumwa kandi watoranijwe ubutumwa bwiza bw'Imana. Mwumvise ibintu bimwe ngaya yahamagariwe. Ijambo rya mbere yahamagariwe kuba imbata. Icya kabiri yahamagariwe kuba intumwa. Icya gatatu atoranyirizwa ubutumwa bwiza. Paulo reka mbaze mbabwire imbata. Nimbuze imbata. Ko Paulo akunda kuvuga ngo njyewe imbata ya Kirisito turi imbata za Kirisito no mu Baroma gatandatu n'umurongo wa mbere yaravuze ngo twavuye mu bubata bumwe tuja mu bundi bubata. Ese imbata murayizi? Imbata ati imbata ni umureto n'uguja umuja ni umukozi ni kumukozi w'ubukozi yesi nuko uba umuntu uri hasi y'abandi njyewe ntegereza kugera rimwe nagiye i Burundi ngira amahirwe yo kubona imbata muri 83 ntegereze kugenda ahantu asanga umugabo w'umunyarwanda ndacumbitse wiwe iki kintu cyari by'umweru bibiri noneho rero imbata si umukozi cyangwa uwo mugabo mu rugo rwiwe harimo abantu bane harimo abagaragu
harimo abakozi harimo abaja harimo nimbata arabinsobanurira iyo mbata ntize kandagira no munzu ntize kandagira no munzu muri di ntizigera muri sa guhembwa kako ntubivuge ntazahembwa Pahoro yagereranije kuko twebwe abahamagariwe kuba ba Kristo twahamagariwe kuba imbata abakozi twahamagariwe kuba imbata imbata umurimo wa igihe cya Yesu Kristo zari zo kuba mu muryango buri rugo rwose rwageraga imbata kuko umushumba iwiwe yabaga afite imbata akagira n'abakozi akagira n'abagaragu akagira n'abashumba n'abandi bari hejuru bivyegera bibisonga abo bita ibisonga noneho yambata umurimo wayo kwari ukozi inkweto z'abantu bose baje muri yanzu yabaga hariya mu muryango yicaye nimba uno munsi dutegereje ngo hari abashyitsi baza kwa mushumba tukaza babaga dufite inkweto zibiri bitwazaga inkweto zibiri na Yesu kujya arazigendanaga za sandari imwe ikaba iyo kugenda kandagizanya mu mukungugu indi ikaba iyo kuzambara ageze mu nzu kandi nimba utayifite wowe uriya nyirinzu yabaga afite azi nimero yawe akazayikwa akazayakubikira akazaba afite inkweto z'abashitsi akazasandare z'abashitsi ngiyi yibita kamambiri no rero ari za kamambiri muzo kwambara muri sa no ya wakoraga uwo murimo ni yambata niyo yageraga ite niyo yazaga ikoza ibirenge hari abantu yamara kubyoza bakabana gutambuka bakaza muri sa bagahabwa inkweto akaza hano muri saro uyu muntu icyo twahamagariwe ngicyo twahamagariwe kuba imbata niyo mpamvu Pawulo yakunze kwita aya mazina yose yavuze ngo turi abagaragu turi imbata turi abakozi ba Kristo kandi twese icyo twahamagariwe ni ugukorera databuja ikindi cya kabiri turanaje kukirebera mu nshingano twahamagariwe gukora imirimo itandukanye kandi ya mirimo itandukanye ni ngombwa ngo buri muntu ngo abe umukozi kuri wa murimo twavuze ijambo rya kane twavuze ngo kuba umukozi nukuba rya gatatu n'abari ku murimo bahaye bakora ubwo niwo witwa umukozi bavandimwe ibi bintu kwari bitanu reka mbe bibutse utanditse neza iyo byandika iyo bisubiramo nuwo bayangaje cyangwa se wemerewe kuba umukozi icya kabiri n'abari ku murimo bahaye bakora uwa gatatu icya gatatu nuri icya mbere ni uwabayangaje icya kabiri nuri ukora ku murimo icya gatatu ni uwanditswe mu gitabo cy'abakozi icya kane nuzi shebuja wamuhamagaye n'abashebuja akamumenya icya gatanu twavuze ngo ni uwahamagariwe gukorera abandi wumva kuko atahamagariwe kwikorera cyangwa se utahamagariwe kwishakira icyubahiro ubwo ngubwo reka tumusome muri Yohana turangiza Yohana ubutumwa 12 n'umurongo wa 26 12 Yohana n'umurongo wa 26 twumve uyu muntu uko azamera nuko amera ukwiwe kose 12:26 26 umuntu nagira ate nakorera aha akore umva hagarara aho ngafite yange umuntu nagira gute nakorera uko ni maje muri abakozi no ngo tugire gute kandi tumukurikire hehe mu bintu zose reka mbabwire inzira Yesu yaciyemo umusaraba natwe tuyikemo yego tutwemere gutukwa kubwe hariya mwanditsi w'abaherwe yavuze ngo dusohoke mu murwa tumukurikire ngo twemere gutukwa kubwe dukurikire Yesu baje batuvuga ngo dore bariya abigishwa ibagitangira ntibari abakirisitu bitwaga ngo nabiriya nzira ya Kirisitu n'abakurikira abagoberera Kirisitu niko babitaga bivuga ngo nimba dushaka gukorera Imana tumukurikire bo isoma hefu icya gatatu kuko aho ndi niho n'umugaragu wanjye azaba
Twumve uko dukoma kuba twifashe hano mu murimo w'Imana kabakozi tumaze kumva ko turi abakozi kandi n'ibisonga byaguru ubwiru bw'Imana bishakwa kuba ngo ibinyamurava none numva ukundo Paulo yavuze hano mu Bakorinto ba kabiri yaravuze ngo ahubwo ku kindi cyose twiha gakiri haleluya kabakozi b'Imana bagaburi byayo amina twihangana cyane mu makuba mu mibabaro no mu byago amen. Havuze ngo ahubwo kukindi cyose kukindi cyari cyose kuko tubayeho cyose twiha gakiri uri mu busanga bakozi bariyandagaje kambabwire nababwiye ngo umuntu umuze wiya agakiri Paul yavuze ngo twihe agakiri bareke kugusanga nimba umugabo nkanje ngo basanze nicaranye n'uduhungu tw'udusore tukiri dutoye hajya nicaranye n'udusore kumwonde kereza gute usaze ucaranye n'udusore Woni baza wese uyu mugabo karamenya kwa uko ngana ko ndaje mpaka nabo ko ndasimbuka nkabo ariko niba basanze nicaranye n'abagabo babakunkwamo ko turaganira ikindi cyakabiri nimba twiseranye amagambo yisufuka hajya wicaye hajya uri kiri hagakiro iha gakiro utekereza kuri umupastor wiha gakiro utekereza kuri umudiakoni wiha gakiro utekereza kuri umuasha wiha gakiro utekereza kuko wahamagarirwa gukora mu ikanisa wiha gakiro Paul aravuze ngo twiha gakiro ngo kukindi cyari cyo cyose nk'uko abakozi bagabura iby'Imana kabakozi bahawe kugabura iby'Imana bavandimwe twahawe kugabura iby'Imana ntitwahawe kugabura iby'abantu ubwo rero nituza kugera mu gice kindi gikurikiraho turaje kumenya ibyo twahawe nuko tugomba kubigabura kandi kuko tugomba kubigabura kabakozi b'Imana murakoze Imana ibahereza umugisha amen wokubasa mpaguruke dusenge Data mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turagushimiye muri uyu mwanya tumaze w'amasaha abiri duhagaze hano turi ko tukuvugira ni wowe wadutumye ni wowe waduhamagaye ngo tuze kuhani imbere yawe uyu murimo turasabira abakozi bawe bamaze kumva uko itorero rigomba kuzamuka bakumva kuko bafite imbaraga bafite uruhare rwo kuzamura itorero ryawe kandi cyakabiri bakumva ko bagomba kuba abakozi bawe bahamagariwe kuba abakozi ariko mana ni wowe wafasha muri izo ntege nke dufite turi abanyantege nke Imana yacu twishize hasi dore nicyo cyatumye wandikisha kiriya gitabo cy'abalewi waravuze ngo iki gitabo kivemo ibitambo umuntu yajyaga gutanga igitambo akabanza akagishyiraho inzamu gahanga kiwe mu gahanga k'igitambo kugira ngo ibyaha byawe n'intege nke zawe ukazishyiramo kugira ngo Imana ibone uko izakira ngo kakira umubabwe uvuye muri
kwa kwimenya bwikiri kwimenya bwindegenge hanyuma mwami wanje ukatuzamura bamwe ukaduhimbaraga muri ndaranga ngungu kwaje bimbaraga mwashenda mira muri zose ngo buri munsi duhimbaraga byo ni sezerano baduhaye bana natwe mwami turi hano hano muri Betani ari wowe wihamagarira ari wowe uzeza abantu babo gukora ari wowe wagurira itorero ari wowe ubyagura inyuma y'imbere ari wowe ubyagura ku bwinshi no ku bwiza zose mu izina rya Yesu turabasabira kugira ngo itorero mwami Imana ntidigakomeze kuba gutya imyaka imyaka ku mwaka ahubwo turasaba ngo rizamuke rigere ku rugero rukwiriye ubwo Kristo wari hamagariye icyubahiro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu tubisenze amen.